Inshuti bakunzi ba One Nation Radio, reka twongere tubasuhuze. Twizeye ko kuri uyu munsi aho muri mudukurikiye mumeze neza. Uyu munsi turabagezaho igice cya kabiri cy'ikiganiro twagiranye na nyakubahwa ambasaderi w'u Rwanda mu Buholandi Karabaranga Jean Pierre Rutayisire Boniface. Uyu akaba ari umunyarwanda uba muri diaspora yo mu Bubiligi ndetse n'umunyamategeko Maître Gatete Thierry. Turakomeza kuganira ku ngingo twagarutseho ubushize mu gice cya mbere ya zimwe mu nzira abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda buyobowe na Perezida Paul Kagame bagenda bakoresha, haba mu bitekerezo, mu buryo ndetse no mu bikorwa, aho nk'uko byakunze kugaragara bikorwa biciye mu dutero shuma cyangwa se guteza umutekano muke rimwe na rimwe mu Banyarwanda, haba abatuye mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Muri iki kiganiro turagerageza kumenya uko ibyo bikorwa byifashe hirya no hino ku isi, ingano yabyo ndetse n'ubukana byaba bifite. Mbibutse ko tukiri kurebera hamwe uko byifashe ku mugabane w'Uburayi, bisobanuye ko no ku yindi migabane tuzagira akanya ko kuganira kuri iyi ngingo. Ubushize twasoreje ku bikorwa bihungabanya umutekano bikorwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Aha natangiye mbaza nyakubahwa ambasaderi w'u Rwanda mu Buholandi Karabaranga Jean Pierre ndetse na Maître Gatete Thierry, mu gihe iyo ibikorwa nk'ibyo bigeze ku rwego rwo guhungabanya umutekano icyo amategeko avuga, hanyuma nanababaza niba byaba ari amategeko areba umuntu ku giti cye cyangwa se ari amategeko mpuzamahanga. Ambasaderi Karabaranga Jean Pierre niwe watangiye ansubiza. Urumva nk'uko nigeze kubivuga na mbere cyangwa mu kanya no muri uko nagiye nsubiza mu biganiro byarimo, umurongo wa leta y'u Rwanda dufite ubu ngubu ntushobora guhinduka. Umurongo ushaka ubumwe bw'Abanyarwanda, umurongo ushaka kubumbatira ubusugire bw'igihugu n'umutekano n'ibindi, umurongo ushaka kubaka ubuyobozi bushingiye kuri demokarasi, kubaka ubukungu, kurwanya ruswa, kuzamura imibereho myiza y'abaturage, uwo murongo ntuzahinduka. Ni ukuvuga ngo ahubwo umunyantege nkeya bo binaniye, ahubwo n'ujya kubona ukabona avuyemo, aragiye, aratakaye. Uyu murongo rero ufitiye inyungu abantu benshi cyane. Abantu benshi cyane nibo majorite y'Abanyarwanda. Bintu bajya bavuga n'ubundi ngo demokarasi ni iki? Demokarasi ni iki abantu benshi bifuza. Icyo abantu benshi bifuza banagaragaje Abanyarwanda uyu munsi ari abo mu Rwanda ari n'abo muri diaspora. Ni Perezida wa Repubulika n'umurongo yahaye u Rwanda. Niyo mpamvu banamuhaye n'indi manda. Abari ku ruhande rero bajya muri utwo tundi, ni ukuvuga ko baba bafite, buriya nicyo cyiza nk'uko Maître yabivuze, baba bafite ubushobozi bwo kugaruka bakongera bakagaruka mu murongo. Iyo gahunda yo kubwira cyangwa yo gufungura amaboko yahozeho kandi izanahora. Kugira ngo umuntu arabyibuka no muri Rwanda Day nyakubahwa Perezida wa Repubulika yigeze kubibwira abantu ati muzakora ibyo mushaka byose, mugende hano muri Rwanda Day Amsterdam, ati murangiza kuvuza amafirimbi muzagaruke, amaboko rwose amarembo arafunguye, muzagaruke. U Rwanda ruzahora rwifuriza Abanyarwanda ibyiza, ruzahora rubabwira ngo nimuze nimuze nimuze, leta yacu izahora ibabwira ngo nimuze. Ariko nanone badashobora kubivaho cyangwa yemeje kutabivaho, icyo gihe niho bahura na consequences zabyo yo kurinda ubusugire bw'igihugu cyacu. Niba abandi bumva bateye ubutero shuma bakaza bakahagwa, bashutswe n'abicaye hanze ahangaha. Abicaye hanze ahangaha consequences zabo ni iki? Ni uko imyaka igenda niko bagenda biheza, baragenda basazira muri ubu buhunzi bihaye. Urabona, iyo umuntu yahisemo kwigira impunzi kandi ntacyo ahunze, akaza akabikubitamo imyaka 20 n'ingahe, ubu niwo murongo abafasha. Ariko gahunda ya leta n'uvuga ngo tuzakomeza tukubwire ngwino igihe uzumva umutwe yawe ushobora kugaruka uzagaruke. Ariko uzakora nabi, uzashaka guhemukira igihugu,
uzashaka guteza umutekano mu gihugu, uzashaka kuzakica abanyarwanda, icyo gihe nyine azahurana n'ingufu za leta n'ikibereye. ni ukubungabunga ubusugire bw'igihugu, ni ukubungabunga umutekano w'abanyarwanda. Uzajyamo akabirwana akabishaka guhangana nabyo anabimenye nta kuntu abantu batsinze jenoside muri context ya kiriya gihe n'ubushobozi bwariho, noneho ngo bagire n'icyo bashobora noneho muri periode turimo y'ubugugu, irimo n'ubushobozi, noneho irimo n'abanyarwanda bose bibona muri leta yabo, irimo generation nshya, urubyiruko rushya rushishikajwe no gutera imbere no kwiteza imbere. Ubu umunyarwanda aho arashaka kwiga akagira icyo ageraho, arashaka gukora business. Iyo umuntu ashaka gucuruza ntabwo azahitamo ngo ndacuruza ngo ugiye ngo mfite ngo farumasi ngo uzaza kugura umuti ngo nzajya ndeba ngo se ngo n'uwo majyaruguru n'uwo majyepfo n'umuhutu n'umutu. Umwana urimo gukora application y'uyu munsi agakora application ituma abana cyangwa abaturage cyangwa abahinzi bashobora kumenya igihe hazaba hari izuba ryinshi, igihe hazaba hari izuba rikeya, igihe imvura izagwira. Umwana uyikora uwo ngo se azamenya ari ubwo ayikorera ngo n'umuhutu n'umututsi cyangwa amajyaruguru n'amajyepfo. Ni technology. Abantu barimo bashinga amashuri uyu munsi, ugira ngo iyo ashinga ishuri ari business ye, ugira ngo ahitamo ngo ninde uzaryigamo? No. Yewe numvise no mu kanya Maître yavugaga na bimwe Rutayisire yavugaga, bahungu bo muri za jambo, bariya bahungu barababaje, nta kubeshya, barababaje kuko ubona umuntu w'umujene udafite amaraso ku mubiri ajya mu bintu nka biriya kubera gusa uburozi agenda ahabwa. Ariko twebwe icyo tuzakora, ntituzahwema kubabwira ngo muri mu nzira mbi, please mugaruke, nimuze muve muri ibyo ngibyo. Ikosa ry'umubyeyi ni gatozi, ntaho rihuriye n'umuntu ku giti cye. Ntimwabibonye se bariya bahungu bo kwambuka bambonye umutwe abuzukuru n'abahungu bashigiwe. Ubu se nta mushiki wabo ntafite uruganda rukomeye mu Rwanda rw'imyenda, ntaza akicarana RDB agasinya, akazana ishoramari, agakorana n'abanyarwanda, agakora business cyane rwose, kubera yuko leta yacu ni uko imeze. Leta yacu ni uko imeze. Ni umunyarwanda ushaka guteza u Rwanda aza ku giti cye n'ibitekerezo byiza n'ibintu yifuza kugeza ku Rwanda. N'urwe u Rwanda n'urw'abanyarwanda, ariko uwahise n'ibyo bindi akajya gusinzirira no gushaya muri iyo ngengabitekerezo. Twebwe nka leta nk'ubuyobozi tuzakomeza dutange message zo kubabwira, please mugaruke, muveyo, nimuze muve ku giti, dore umuntu. Iyo gahunda ya leta ntizavaho. Hanyuma uzashaka ibindi n'ibindi nawe azahangana n'ingufu za leta. Ni byiza. Hanyuma Maître, mwe mubitekerezaho iki? Ibyo ambassador yatubwiraga, ninde muri bariya bahungu baba mu mahanga, baba mu Bubiligi, bavuga ngo barwanya leta, ninde wazanye igitekerezo cyiza cyangwa akarwanya igitekerezo kibi kiri mu Rwanda, bakamubwira ati ubwo bivuzwe n'umuhungu wambonye umutwa ntago tubyemeye? Ninde? Kari natangiye mvuga nti n'indirimbo y'igihugu tugenderaho twubahiriza twese yahimbwe n'umuntu wakoze jenoside uba muri prison. Nta muntu n'umwe mu Rwanda uhejwe igitekerezo cyaba icyo kunenga ibitagenda neza, cyaba icyo kuzana ibyiza tuzatugeza heza. Ni iki abo bantu bashaka, usibye kuvuga ngo abatutsi bajyana abahutu bajya, ubundi ibyo n'uwabikora byo byatugeza kuki? Ikintu bafite bumva kibaraje inshinga mu Rwanda batemera ni iki? Urumva twese dushobora kwigomeka tukavuga tuti ntabwo twemera, ariko barakubaza ati icyo utemeye ni iki tugikosore, icyo ushaka kugikorwa ni iki ngo tugishyire mu bikorwa. Nta kwishingikiriza ngo abazungu banditse ngo noneho ujye kwishinga kuyo abazungu banditse. Abazungu amateka yabo baza mu Rwanda
niba atabizi nyamara mu Rwanda habaga abayobozi b'abahutu b'abatutsi n'ab'abagore ndetse abo bantu birukanwe n'abakoroni. Niba abantu bazi amateka y'u Rwanda, abakoroni nibo birukanye abagore mu buyobozi. Ni ihame ryasohotse risohowe n'abaya bakoroni bavuga bati abahutu ntibazongere kuyobora, abagore ntibazongere kuyobora. Ubundi mbere yaho abagore bari bakomeye mu Rwanda, umugabekazi yari umugore, hari abashefu b'abagore, hari abarwanyi b'abagore, hari ndetse n'ibingibi by'iyobokamana by'imandwa n'iki, uwari ukomeye yabaga ari umugore. Ariko abazungu nibo babiciye ibyo ngibyo byose. Rero uyu munsi kwishingikiriza abazungu ngo nibo bakuvugira, bene wanyu muvindimwe musangiye igihugu, musangiye ibibazo, musangiye n'ibisubizo, birababaje. Njya mbareba nkavuga ni bari abantu turangana, ariko ni gute batakaye? Ni ukubera iki? Njye mbona bari abahungu icyo bazira ari uko batigeze baba mu Rwanda muri iyi myaka 26 ishize ngo barebe ukuntu gahunda zigenda, barebe ukuntu gahunda za leta zigenda. Bavukijwe amahirwe na base wabo bababyaye, babavukije amahirwe yo kumenya u Rwanda rwiyunze, abantu bakorera hamwe uko ruteye. Uwabazana nibura bakamara amezi 6 hano bareba gahunda kuruza, wenda byatuma bakira iriya ndwara barwaye. Hanyuma nyakubahwa ambassador, mu gihugu mwebwe muherereyemo nihe mushobora gutunga urutoki muti hano ni indiri yabo, ku buryo mushobora no kubwira uhagenda akaba yahagenda yikandagira? Reka aho hantu ntabaho, nta hantu na hamwe muri iki gihugu cy'Ubuholandi umunyarwanda yavuga ngo arikandagira. Ntibishoboka, ntabwo bishoboka rwose. ntahari nta nubwo twatuma binashoboka mu bwenge dufite n'ubushobozi dufite, ntabwo ibyo bintu byashoboka. Icyo navugaga ni ibijyanye wenda n'agace runaka, muvuga muti wenda aka gace kiganjemo abantu bafite ibitekerezo, nubwo atari bose ariko abenshi batuye muri aka gace bafite ibitekerezo birwanya cyangwa bipfobya jenoside. Oya, ntaba hari, ntago wavuga ngo abantu batuye hanaha ngo bakora ibi n'ibi. Cyane yuko n'uburyo bw'imiturire yo mu Buholandi ntabwo usanga abaturage bava ahantu hamwe batuye hamwe. Ibintu bimwe bita ngo communautarism, ibintu usanga abantu bironda bitewe n'aho baturiye ntibibaho. Kandi ubu ngubu icyo nababwiraga ni uko aho u Rwanda rugeze nuko leta yagiye iganiriza abanyarwanda. Nta hantu usanga muri famiye bose 100% bavuga ngo turarwanya leta. Hanyuzamo umwe akavuga ngo ariko, ku buryo rero nta hantu ntaho. Ndakubwiye ngo ngubu ngiye mfite cases z'abantu usanga bagiye mu myigaragambyo mu Bubiligi cyangwa bagiye hehe, umugabo agiye n'umugore, hanyuma nimugoroba cyangwa bwacya umwe akaza akanyura muri ambasade, atariko mureke tuganira ariko ntazagira umenye ko nageze ahangaha. Nta famiye n'imwe y'abo bantu biyita ngo barwanya leta batarakandagira muri ambasade basaba ubufasha. Ntabo. Yewe hari n'abantu rwose babonye n'ibyangombwa byabo, bakaza bakabona ibyangombwa by'ubutaka kuko ubutaka ni rights z'umuntu. Umuntu utarakoze jenoside kubera ko ari muri opposition ntabwo byamubuza kugira rights ku butaka bwe. Baraza bakabona impapuro zose, bagafashwa bakagenda bakajya mu Rwanda bakabona ibyangombwa by'ubutaka bakabikoramo na development. Nyamara bamwe muri bo bakajya bajya mu myigaragambyo. Hari n'undi wanambwiye atereka nkubwire, ntabwo ari benshi ariko yewe leta iramfasha rwose, leta yanyu iramfasha rwose, ntacyo mutakoze, basubije ibyanjye byose. Ariko ubuzima bwanjye buri hano mu Buholandi, ahantu usengera dusenga turi abantu 60, ariko muri 60 muri 50 n'abantu batagomba kuzamenya ko nageze mu Rwanda.
kuko bampakato ntabwo bazongera kunsura, ntabwo nazongera kujya gusengerayo, ntabwo ubuzima bwanjye bwahagarara kuko sinzi n'ikidaci. ubwo yari umuntu w'umugore, ubwo n'uwo yari umugore n'abandi benshi, yari umuntu w'umugore rwose. ndamubwira nti wowe wabonye ibintu byawe byose, aho uragenda ukajya mu Rwanda, ujya mu Rwanda wasubira ntibamenye ko wagiye, ukagaruka ukajya gusengera hariya. ntacyo uzajya uza nk'amakuru ubwo tuganire, ariko ugomba gushirika ubwoba, uzagenda ujya ubabwira uturere ko nanagezeyo. ubu mu myaka ufite kugiye kugera muri pansiyo bizagenda gute? arambwira ati ko ngiye kujya muri pansiyo, ati bazamenya aho nyuze, bazumva nazabona pansiyo yanjye nzaba naragiye. ariko urimo uriyica uricira ubuzima, urimo urimunga mu mutima, uzi kuba mu kintu utemera. kugira ngo mubwire ngo abantu duhora tuganira nabo, duhora turabakira. imiryango ya ambasade irafunguye, yewe n'abajenosideri turababwira muze, ndetse n'ufite n'ikibazo cya gacaca yakatiwe afite uburenganzira bwo kongera ku itegeko ry'u Rwanda. Metero yaza no kubisobanura no kuba yabicarenjinga ari hanze kuvuga ngo bankatiye ntahari, ariko ugenda ashaka kubiburana. Arambwira ngo ngwino rwose, na procureur general akamubwira ati ngwino ukurikirana ubasha uzubicarenjinga uzazi hano mu Rwanda, ariko ntabwo uzabicarenjinga wicaye hano i Burayi, ntabwo uzajya kuburana urubanza rwawe uri hano i Burayi. manuka mu Rwanda urubarane ufate bavuka bose ushaka, bose ushaka, uze wongere uburane. hari abarimo babigerageza kandi nkeka ko tuzatera intambwe bakagerayo, ariko icyo nashaka kuvuga ntabwo hano mu Holandi wavuga ngo hari ahantu hanaha naho rwose. hanyuma se muri famiye nkuko nabibwiye, muri famiye usanga nazo ziri divize kubera ko hari ababyeyi bashaka kugira ingwate abana babo. abo bantu barimo barabahemukira. ariko ikiza kigaragara hano, iyo umwana agize imyaka 18 ava mu rugo akajya kwibana, icyo gihe rero ababonye independence akishakishiriza ubuzima. navugaga nti hanyuma se wenda aho hakeya biri, nubwo utubwira ko bidahari cyane aho ngaho, iyo hari aho bigaragaye cyangwa mumenya amakuru nk'ayo, mukorana mute n'inzego zibishinzwe zirimo iz'ubutabera, iz'umutekano, kugira ngo ibyo bikorwa bihagarare? kuko nibaza ko uretse umutekano muke biteza ku banyarwanda, binateza icyo n'iki mu banyagihugu. urumva nta hantu biri officiel bavuga ngo duteranira aha turavuga ibinini. oya rwose, ntaho rwose ntahari. niba hari n'abicara bakabiganiraho, ni ahantu bicara muri za salo zimwe za famiye zimwe ebyiri eshatu cyangwa enye ziri aho ngaho. hari abicara bakavuga bati reka tugerageze tubwire abantu dukore mobilisation, ariko ndagira ngo nkubwire yuko niba bashatse gukora mobilisation y'amafaranga ntibishoboka. banamaze no kumenya erega yuko bantu basijyaga babasaba amafaranga, bamwe banayafata bakajya kuyakoresha mu bindi bo batanemera, batababwiye ko bagiye gukora. ibyo byose turabiganira, turabibasobanurira, turabasura, turababwira. ikintu kiri challenging uyu munsi ni hakana rya jenoside yakorewe Abatutsi. ushobora gusanga mu mvugo zimwe na zimwe, ariko rimwe na rimwe ugasanga ari uko amategeko atarabihana. nk'ubu ngubu nta tegeko rihari mu Buholandi riba ryahana umuntu uhakana jenoside yakorewe Abatutsi. hari itegeko rihana umuntu ushobora kugira ibyo bita hate speech, ni ukuvuga ngo umuntu uvuga utambutse ubutumwa bw'urwango. ino hari n'abantu bagiye babihanirwa. ngira ngo icyo kintu nicyo kitarakemuka. icya kabiri, hari abantu bagira gutya bagasohora inyandiko bakazinyanyagiza hirya no hino, harimo izihakana jenoside yakorewe Abatutsi.
aho hantu nta tegeko ubu ngubu hano rirajyaho ribe ryahana abantu nk'abo. Ibyo rero twe tubiganira mu rwego rwa politike, duhora dushishikariza abantu, tukabasobanurira ubuyobozi bwa hano, tukabibabwira, kandi nkeka yuko hari intambwe irimo iterwa, hari na gahunda ziri imbere ziganirwa na leta y'Ubuholandi n'izindi leta nyinshi, iyo bita multilateral treaty, izajya ireba gutangana cyangwa guhanahana abakoze ibyaha by'indengakamere harimo icya jenoside. Ubu natwe turi muri iyo discussion, kandi ikintu turimo dushaka no kuzashyiramo ni ikintu kijyanye n'ihakana rya jenoside yakorewe Abatutsi. So kubera ko nta tegeko rya hano ribahana rero biracyagoye. Ariko nanone icyo nakubwira, nta wicara hano in public mu ruhame ngo avuge ngo nta jenoside yakorewe Abatutsi ngo abe yajya ku muhanda cyangwa akore imyigaragambyo abivuga hano. Ntibishoboka kuko baracyatinya leta ya hano. Hari ukuntu leta hano igishyiramo ingufu cyane, abantu bazi ko ikaze, iri mu bihugu birwanya cyangwa byanashyize n'amasezerano kuri convention ya jenoside, bazi ko anytime baramutse babikoze in public byabagiraho ingaruka. Abandi ni abashaka kugenda babiganira bigeze gushaka kujya babiganira no mu mbwirwaruhame za conference. Ariko ibyo twabibaciyeho kuko tuzana evidence, tukazana n'abatangabuhamya n'abantu babachallenginga, kandi noneho ubu dufite ibyangombwa byose bishobora ku expose uwo ari we wese waza ahangaha mu mbwirwaruhame muri conference. Ba Rusesabagina bigeze kugerageza n'abandi bose, ariko twabashyize imbere facts. Dufite n'inshuti z'u Rwanda ziba ziri tayari, uwazashaka mu mbwirwaruhame nk'iriya yabereye mu Bufaransa yahura n'akaga, kuko abantu bamuha ibimenyetso bimugaragaza, bimushyira ku karubanda. Icyo nicyo kintu abanyarwanda, inshuti z'u Rwanda bakora kugira ngo bahangane n'ibyo ngibyo, kuko nta tegeko nyategeko rihari rivuga ngo rirahana ihakana rya jenoside. Naho abagira ibikorwa cyangwa bashaka kujya mu bikorwa by'iterabwoba nko kujoyininga FDLR, RNC cyangwa n'abandi bose, uwo bizagaragaraho we rwose ntazarusimbuka rwose. Ubutegetsi bwa hano twabiganiriyeho, umunsi twabonye evidence kuri umuntu ari we wese, ngira ngo ikintu cya mbere kizabazure azurira indege imugeze i Kanombe, aho azaza kuyibarizwa. Yego. Hanyuma Maître Gatete Thierry, ngira ngo bigaragara ko wagiye tubwira ko ugira gutyo ukanatemberera i Burayi. Uyu munsi niho twibanze, ariko ari nako tubwira abadukurikiye ko tuzagenda tugera n'ahandi, kubera ko ntabwo twahita tubirangiza umunsi umwe ngo tuzenguruke isi yose, ariko twibanze cyane ku mugabane w'Uburayi. Maître Gatete, bigaragara ko abo bakora ayo mabi bashobora kuba hari amategeko runaka bitwaza ku buryo bayihishamo. Ese niba hari ashoboka nayahe ku bwanyu? Rero ni ikibazo ni uko abantu bavuga ngo bafite uburenganzira bwo kuvuga ibitekerezo bafite. Ni ukuvuga freedom of speech, liberté d'expression, ndetse bakavuga ko mu Rwanda nta freedom of speech ibaho. Ariko rero buriya mu mategeko nibyo umuntu afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo atekereza, yaba mu Rwanda yaba no mu mahanga. Ariko amategeko ahana kuvuga ibintu by'amacakubiri cyangwa byo guteza urwango, inzangano hagati y'abaturage. Ayo mategeko ni mpuzamahanga, ntabwo ari mu Rwanda gusa, no mu mahanga arahari. Rero ibyo ambasaderi yavugaga mu bihugu bimwe na bimwe hari itegeko batagira, n'ibyo yavugaga mu Buholandi byo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, guhakana no gupfobya jenoside.
ngengabitekerezo bashobora kuba bayirwanya kubera ko barwanya nyine guteza inzango hagati y'amoko, ariko ugasanga abantu bihisha inyuma uburenganzira bwabo bwo kugira ijambo, kuvuga ibyo batekereza, bakanyuzamo ayo mabi yabo mwavugaga. Rero ni ikibazo kuko no mu mategeko abanyamategeko ntabwo babyemeranyaho neza. Hari ibihugu bimwe buri uzarebe mu mategeko, hari ibihugu bimwe bisanga uburenganzira bwo kuvuga ibyo utekereza bukomeye kurusha uburenganzira bwo gupfobya jenoside cyangwa guteza inzangano. Niyo mpamvu usanga mu bihugu bimwe abantu batukana ku ruhame nta ngaruka bibateye. Ariko twebwe mu Rwanda uburenganzira bwo kuvuga ibyo utekereza buremewe, ariko ugomba kubukora mu buryo budasesereza, budashinyagura, budakomeretsa abandi, cyangwa mu buryo budahakana jenoside. Ayo ni amategeko twemera hano. Ariko impamvu tubyemera ntabwo ari twe twenyine. Ibihugu byanyuze mu mateka nk'ayo natwe twanyuzemo, usanga byose bifite amategeko ameze nk'ayacu. Buri igihugu nka Israel cyangwa igihugu nk'Ubudagi banyuze mu itsembabwoko, nabo ntabwo bakwemerera ngo ni ukubera ko ufite uburenganzira bwo kwisanzura mu bitekerezo ngo ube wavuga ibintu bipfobya jenoside yakorewe Abayahudi cyangwa ihakana jenoside yakorewe Abayahudi. Ibyo bihugu byose byanyuze mu bibazo nk'ibyo twanyuzemo, bifite amategeko nk'ayacu. Ntabwo ari ukuvuga ngo dupfobya uburenganzira bwo kwisanzura mu bitekerezo, ahubwo ni ukuvuga ngo isanzure, vuga ibyo ushaka byose. Ariko hari ibintu bimwe byemejwe n'inkiko mpuzamahanga n'inkiko z'igihugu utagomba kuvuguruza. Urugero, ntabwo wavuga ngo jenoside yakorewe Abatutsi ntiyigeze iba ngo bivuze kubera ko ufite uburenganzira bwo kuvuga. Ibyo birahanirwa n'amategeko yo mu Rwanda. Ntabwo mu Budagi cyangwa muri Israel wavuga uti ntabwo jenoside yakorewe Abayahudi yabayeho, bagufunga. Kubera ko ibyo bihugu byanyuze mu bibazo nk'ibyo, bidashaka ko umuntu uzapfobya ayo mateka bakanyuze. No mu Bubiligi batoye iryo tegeko naho ku buryo bitangiye kujya mu nzira nziza. Yego, ariko sasa usanga hari n'ibindi bihugu byinshi bifite amategeko arwanya hate speech, no muri Amerika ndetse barayifite. Ariko ugasanga ntabwo leta igishishikarira guhana abantu bishe inyuma y'uburenganzira bwabo bw'isanzure bwo kuvuga kugira ngo bapfobye ibyo bintu. Ntabwo leta ijya ibakurikirana. Hari ukugira amategeko ni kimwe, hari no kuyakurikiza. Buriya ibihugu byinshi n'ibifite iryo tegeko rihana abantu batera inzangano mu bandi, hari ibihugu byinshi byafite. Ariko iyo abantu babikoze, cyane cyane abakora politike, buriya politike mu bihugu byinshi ku isi, ntabwo twe turi kubivuga ku Banyarwanda gusa, ariko hari abanyapolitike b'abahezanguni babaho ku isi yose batunzwe no gutera inzangano mu baturage. Usanga leta kenshi nta kibatwara kubera ko leta z'ahandi zitanyuze mu mateka nk'aho twanyuze. Bwana Rutayisire, ni iki bitwaza kenshi iyo berura gutangaza ibitekerezo birimo ingengabitekerezo ya jenoside no gukorera nko ku karubanda ibikorwa byabo? Ubundi hano mu Bubiligi wenda ushobora gutandukanya ibihe. Nko mu bihe byashize nta tegeko ryari ririho rihana abapfobya jenoside yakorewe Abatutsi, ariko muri ibi bihe umwaka ushize wari itegeko ku buryo noneho nabo batangiye kugenda bikandagira ibyo bari bafite uburenganzira mu bihe bishize. Ntabwo mu bihe biza kuza bazongera kugira ubwo burenganzira. Ku buryo rero noneho ishingiro bajyaga bagenderaho ngo ni uburenganzira bwo kuvuga icyo ushaka, noneho bifite igarukiro. Kuko ubundi imbere byakabyaga nta tegeko ryabagaho, ushatse wese akihisha inyuma y'icyo kintu. Ku buryo rero ntabwo bizongera. Ikindi bashingiragaho ni uko wasangaga kubera icyo cyuho gihari, hari abanyapolitiki nanone babakingiye ikibaba. Ubundi ugasanga hari imiryango ya sosiyete sivile z'Ababiligi nayo ikinga ikibaba, cyangwa ugasanga bihishe inyuma ya za kominote, kuko inaha inyuma haba byinshi. Haba leta nkuru, hakaba na leta ziyoboye kominote z'Abafurama n'Abawaro, ugasanga
n'abavuga ikidage ugasanga izo leta mbese ni leta ziri mu zindi, ugasanga rimwe na rimwe yakingiwe ikibaba n'uyu, uri yakingiwe ikibaba n'uyu. Ibyo rero nibyo byabatangaga imbaraga yo gusanga bafite uburyo bwo kwihisha, bagacengeza ingengabitekerezo cyane ku buryo nk'ubwo rwose nko mu bihe bishize, mu myaka yashize, kuko nakubwiye ko kera nyinyuranyije ibitekerezo na leta y'u Rwanda, nibwo Regeje yari agiye kunyobora muri PhD yari yaranatangiye, ariko wasangaga ibintu byose bubatse mu mateka areba u Rwanda ari ingengabitekerezo ya jenoside, ku buryo rwose wasangaga ari n'ibintu ndakorwa utagomba kubikoraho, utagomba kunyuranya nabyo. Ariko nkurikije nk'ubu byo nagiye mbona byose, itegeko rihari rirabigonga, itegeko ryo gupfobya rihana abapfobya jenoside yakorewe abatutsi rirabigonga ku buryo byinshi bizaburiramo. Ahubwo nkaba ngira ngo nsabe abanyarwanda, baba bo muri diaspora, baba bo mu gihugu, duhaguruke noneho, kuko noneho ubu hari icyo kwifashisha, tugakubura umwanda wose wari uhari, ku buryo ubumwe bw'abanyarwanda bwazamuka bukagera na hano. Kuko uzabona nko mu Babirigi bashobora kugufasha ibindi bintu byose, akagutera inkunga bya bindi bavuga ngo ni ifashanyo n'iki, ariko uzanye umushinga w'ubumwe bw'abanyarwanda ntawe uzumva bashyigikiye. Nushaka uzasubira inyuma urebe mu mateka nta na rimwe, kuko icyo bubatseho ni ugutandukanya abahutu n'abatutsi, ni ukubaryanisha, ni uguhora babagara iyo ngengabitekerezo. Ibyo rero noneho ubu ngubu rwose binashoboka, ngewe nanatanga n'icyifuzo cy'uko, urabona nka kuriya iyo ugeze ino cyangwa ugeze no mu bindi bihugu by'amahanga, mu Rwanda nta moko tugira, kuko abahutu n'abatutsi si ubwoko. Iyo ushyize mu gaciro ko ntabwo ari amoko, ntabwo yujuje ibintu biranga amoko. Ariko iyo ugeze hano ubu iki n'iki, kuko niko bubatse iyo sisiteme, abagomba kugira kiriya ku ngufu. Noneho rero nko mu bihe by'ubu, ngira ngo wenda sabe nk'abayobozi bacu bakuru b'igihugu, hazaba ikintu kimeze nk'uko haba imishyikirano cyangwa amasezerano agira ubwumvikane bw'uko amakosa badukoreye badutandukanya, noneho habe gusinyana amasezerano hagati ya leta zombi bemeza ko iby'amoko nta shingiro bifite, noneho ko ahubwo ubumwe bw'abanyarwanda ari bwo buri imbere, noneho banabisobanura, kuko umushyize imbere utisobanura niba umuhutu ari ubwoko cyangwa umututsi ari ubwoko, zabishobora. Ntabwo ari ubwoko scientifiquement, ntabwo ari ubwoko, nta shingiro bifite. Noneho ariko habuze icyo kintu hari icyo kintu cy'icyuho. Urabona leta yacu ifite imbaraga, kubwira leta y'Ababiligi iradukeneye natwe abanyarwanda, kuyibwira uti dusinyane amasezerano, wemeze ko bya bindi wasize ubibye byadusenyeye igihugu uhora utugaruramo atari amoko, ahubwo abanyarwanda turi abanyarwanda gusa. Kubisinyana icyo kintu cyahindura amateka yose basize batubibyemo, ndetse n'ishingiro, ni uruti rw'umugongo wa politiki dushobora kuzubaka n'amahanga, kuko icyo ukoranye n'Ababiligi bavuga ngo baradukolonije, amahanga yose acyumva vuba. Kandi gusinyana nabo ndabizi ko bashyizeho pressure rwose babisinya, kuko mu Bubiligi iyo yaguhakaniye uri yaragushyigikira, ntabwo bajya bavuga rumwe kubera bafite uduce twinshi bacitsemo ibice. Leta yacu rero ishyizeho imbaraga aho ngaho, hakaba gusinyana amasezerano avanaho ibyo bintu by'uko abahutu n'abatutsi atari ubwoko. Byahindura byinshi mu mateka yacu y'u Rwanda n'isi, ndetse n'imibanire y'Ababiligi, ndetse n'Ababiligi babyungukiramo, kuko baba babonye uko babana n'u Rwanda nta rwikekwe, nta no kuvuga ngo natwe ngo tubikeke ko bari buturyanishe. Kandi hari na generasiyo nshyashya yabo usanga bafite iyo myumvire, ariko ugasanga bacibwa intege n'abo bantu bandi bakorera mu mwijima b'abakoloni, bafite ibintu bagenderaho babitse muri za tiruwari zabo, bafite ingingimira guhindura. Ngibyo rero bikomeza kuba inkingi yo guhakana jenoside, yo gukwiza ingengabitekerezo, ku buryo tukoze kuri iyo
kuri ako kantu twaba dukoze ku ruti rw'umugongo w'ibyo bintu baheraho baturyanisha. hari na bamwe bavuga ko ababikomeyemo cyane bikinga inyuma yo guhindura amazina, gukoresha abanyamahanga bo mu karere n'ibindi nk'ibyo. Ibi byaba ari byo? Ibyo nibyo cyane ahubwo kuko nka benshi bahoze muri leta yo kwa Habyarimana usanga atinya kwigaragaza kuko azi ko afite ibyaha byinshi ku mugongo we. None icyo akora ni iki? Akoresha uko ashoboye akihisha inyuma y'abato cyangwa abandi bantu batigeze bijandika muri ibyo bintu batavugaho ibyaha, kuko iyo amenyekanye leta ya hano nayo iramuhana, kuko ntabwo burya igihugu cyemerewe guha ibyangombwa umuntu w'umujenosideri cyangwa wakoze ibyaha ndengakamere. Ibyo ntabwo, ku buryo noneho kugira ngo ashobore kugira icyo akora arihisha, agahindura amazina, yaba agiye mu bintu runaka akiyita izina rindi, yaba agiye guhangana kuri Twitter cyangwa kuri Facebook cyangwa ku mbuga za Yahoo ugasanga n'izindi, ugasanga arahindura amazina. Ibyo bintu rero birakorwa cyane, urebye nabyo ni ibintu bitiza imbaraga, ndetse nanone ugasanga barabikoresha n'abandi, kuko nanone icyo nakubwira ko abari usanga basa naho ari na organize cyane. Wenda naho ngaho ku bijyanye no mu Buholandi byo biratandukanye, kuko hano hari naho ugenda rimwe na rimwe ugasanga ikaritsiye yose bayituyemo mbese wabyita ko ari igihugu mu kindi, ku buryo usanga basa naho bakominikanye bagatura hamwe. Wanahagera rimwe na rimwe ugasanga barakuryanira n'inzara, baturiya si uwacu, uriya si uwacu, cyangwa se wajya mu gusenga ugasanga benshi naba, cyangwa bajya mu birori runaka ugasanga abagaragaramo ni abo ngabo gusa. Hano ho byabayeho cyane ikintu kimeze rwose nka bya bindi wasangaga mu Rwanda rwa kera rwo kwa Habyarimana, abo mu karere runaka batura hamwe gutya, cyangwa ugasanga abana baratura hamwe. Ibyo hano birahaba, uretse ko muri ibi bigenda bicika intege kubera urubyiruko, kubera imyumvire igenda ihinduka. Wa mugani ugasanga umuryango wabo harimo n'abandi batavuga rumwe nubwo ari ababo. Ari nayo mpamvu ubu ngubu rwose dukomeza kugenda dusobanura, twigisha, nkanjye bishyiramo umwete cyane, kuko benshi baba bambaza, bashaka kumenya amakuru, mbese hari abaza biherereye, hari abaza ku mugaragaro, hari abaza ati tumara impungenge, ni rwose ni karibu, murakirwa neza, u Rwanda ruragendwa haba nijoro haba ku manywa, kandi iyo uje nta kibazo urakirwa. Niba warahoze ufite ibitekerezo bibi urabisobanura ko bivuyemo ukabigaragaza, ahasigaye ukaza ukakirwa neza. Waza kuri ambasade, waza mu Rwanda, waza mu nama y'umushyikirano, waza hehe, ariho hose urakirwa. Ni ubuhamya buri gihe mpora ntanga, ngira benshi cyane nigisha, kuko benshi banamenyereye ko njye ntazi no kubeshya, icyo nkubwiye kiba ari ukuri. Usanga ari urubyiruko, usanga ndetse n'urubyiruko ari narwo rwinshi rumbaza, bafite icyo kintu cy'amatsiko cyo gushaka gutera intambwe. Ahubwo wenda aho ngaho njye nasobanura, ni n'agatekerezo natanga kuri leta yacu, dushyira imbaraga mu kunoza inzira yo kwakira abo bantu, kuko kenshi na kenshi iyo aje aba yitandukanije n'aho avuye, none ugasanga atangiye urundi rugendo rwo kwakirwa aho agiye. Rimwe na rimwe rero aba ari umuntu ufite ingorane, woroshye uhura, mbese rimwe na rimwe hari n'igihe baba bafite n'ubwoba, cyangwa se yikanga, cyangwa se n'abavuyemo bamurwanya bya cyane, ko baramurwanya rwose, no kumuhitana ntabwo bibura. Bya bindi byo guhitana ubusanze leta ntabwo ari amagambo. Ku buryo rero muri iyo gahunda wenda muri leta yacu twareba uburyo twanoza uburyo bwo kwakira abitandukanije n'ingengabitekerezo, cyangwa abitandukanije n'abarwanya leta y'u Rwanda, tukumva ko ari abantu
bakenewe kuba ko tuba iruhande tukabamara ubwoba ntibabe bonyine, tukabaha amakuru tukabaherekeza kugeza barangije iyo nzira yo gusanga leta yacu. Kuko rwose hari abaza rimwe na rimwe ugasanga bacitse intege cyangwa ugasanga imbaraga zibarwanya zibaye nyinshi, bikaba rero ko tugomba natwe gushyiramo imbaraga uje cyangwa tuzanye cyangwa duhinduye ibitekerezo, tukanashyiramo imbaraga zo kumukomezanya urugendo kugeza ageze iwacu muri leta y'u Rwanda tukamushyigikira. Turi kugenda tugana ku musozo, ariko ngira ngo akabazo nk'akanyuma kuri Bwana Rutayisire, wowe ujya gufata icyemezo cyo kudafatanya na bariya wagendeye kuki? Nge nagendeye ku bintu byinshi harimo n'ikihariye. Ubundi nge ntacyo nanyuraganyaga cyane na byinshi na leta y'u Rwanda, ko ndi umuntu wemera ubunyarwanda, shyira imbere ubunyarwanda. N'uyu munsi wa none ikintu mparanira ni ubunyarwanda butavangura kandi butagira umupaka, aho uri hose uri umunyarwanda, ahari abanyarwanda hose ni u Rwanda. Icyo ni ikintu kindimo no guhera mu bwana, ni ikintu nashyize imbere, niyo mpamvu n'iryo shyaka nari nararyishe ishyaka abanyarwanda. Gusa kugira ngo nyuranye na leta nibwo nagiye muri izo gahunda zindi, ariko nazivuyemo ku buryo bunyoroheye. Kuko nanone icyo ntanakubeshya, ndi inkotanyi ku mutima guhera kera. Aho ngaho wenda nagize igihe cyo kubisobanura mu bundi buryo, nzongera mbisobanura, sinabisobanura cyane muri iki kiganiro. Ntabwo n'icyo kintu nubwo nari mu nzira zayobye nagitatiye, oya. Numvaga ko kuko nanone hari ikintu, hari aho ugera ukumva ko ugomba gushyira mu gaciro, hari aho utarenga. Nk'ubwo hari byatumye ndetse nanga na za gahunda nyinshi, nk'Abafaransa bo bashakaga kunshyira imbere, ndetse bashaka ko naba umujene urangaje imbere ba FDR, abo bandi bose barwanya leta bo banankoresha inama. Icyo gihe twaje no muri ambasade yabo, hari abakuru babo, tumara amasaha hafi 2 ndabahakanira, ndababwira nti ngewe sinzaheka impyisi, sinshobora guheka FDR, ntabwo wahunga umuntu yendaga kukwica ngo none uzumuhe. Barambwira bati ibyo niba wanze tugiye kubitekerezaho, tugiye kubaza Paris. Baragenda bamara nk'iminota 30 hafi n'isaha, baragaruka bati Paris yavuze ko itakikwitaye, mbese ubaye uwo irwanya. Ubwo yari muri ambasade y'Abafaransa. Kuko ibyo wakoraga perezida w'Ubufaransa, nkanjye habaga ibintu by'igihugu ugasanga banatumirwaga muri urabona wa munsi mukuru w'Abafaransa, defile ya 14 juillet. Ya indi nkuru natumirwaga muri reception yayo kuri uwo munsi. Abantu batumirwagamo boroheje yari umwambasaderi, babandi bose bari munsi y'ambasaderi ntabwo yatumirwaga. Ariko ngatumirwa ahantu ngaho kubera iki? Bashyiragaho ikintu bashaka kunyubaka nk'umuntu mbese bashyize imbere, bashaka gushyira imbere. Ikindi nanone muri ibyo byose ntabwo nge numvaga hari aho ntashobora, nanabikoraga numva afite umutima waho ntagomba kurenga. Nagumye ndi inkotanyi, ibyo ntabwo nabihisha rwose. Nabo bageze aho barabivumbura, cyo kora bati wa muntu twibeshyeho ni inkotanyi, nta kundi inyenzi. Nanone Kiliziya Gatolika sinakubeshya, nayo yashyize imbere rwose. Kuko nka hano bajyaga, kuko buri mwaka nateguraga icyunamo, hakaba gusa misa isabira abatutsi bazize jenoside, ariko ifatanya na misa bikaba misa imwe yitwaga misa y'abavictime bose, aho gusabira abatutsi bazize jenoside yakorewe abatutsi n'abahutu bazize jenoside yakorewe abahutu. Ibyo ngibyo Kiliziya yari yarabihaye umugisha, so kuvuga ngo nabikoze umwaka umwe, nabikoreye muri Kiliziya imwe, oya, no mu apostoli nabikoraga. Ariko icyo wasangaga harimo nuko wasangaga banshyize imbere cyane nk'umuntu bashaka kubakaho, mbese nk'inkingi
kugira ngo noneho icyo bashaka barwanye umututsi bamuvane ku butegetsi bongere bamutsembe, mbese ugasanga ibyo bintu batabivuga ariko aricyo kintu bashyigikira. ngira ngo rero dusoza Bwana Rutayisire ari nako tunasoza na ambassador, hari ibyo watubwiye by'abantu bose twaganire kuva kare, niki wabwira abo bantu rero bari mu murongo urwanya leta y'u Rwanda bakaba bafite n'umugambi mubisha tujya tubibona, ubutumwa bwawe nk'umuntu wahindutse ukongera kugaruka mu murongo mwiza n'ubuhe? Njyewe ubutumwa bwanjye naho abantu bose barwanya leta ni ukubabwira ngo ibyo bintu barimo nta gaciro bifite, nta shingiro bifite, baribeshya, nta n'icyo bashobora kugeraho. Rwose ndabivuga nk'umuntu watembereye u Rwanda, wageze mu turere twose, wageze mu nzego z'ubutegetsi zose, ndetse wageze no hejuru mu nzego zo hejuru nkaganira na benshi, menya icyo buri wese atekereza n'ikigamijwe. Rwose abarwanya leta bahagarikiraho, he kugira uwishuka ngo hari icyo yahindura mu Rwanda kubera iyo politiki akora. Ahubwo icyo nababwira, baratigiye abakiri bato be gupfusha ubuto bwabo ubusa, nibaze bashyire hamwe n'abandi twubaka u Rwanda twese twifuza kandi twese rutubereye. Ibyo kuvuga ngo bazaguma bafashwa n'abazungu baribeshya. Uyu munsi wa none bahora bibeshya ko ari icyo babafasha ariko ntacyo bigeze banabafasha. Ikindi navuga nuko aho kugira ngo bajye bicara ibyo bakora, kuko benshi buri wese afite icyo akora kimubeshejeho hanze ntiwahaba udafite icyo ukora. Icyo kintu ajya gikora azirikane nuko agomba gusanga u Rwanda rwe, arusure, arutembere, yohereza umuryango aruturemo, anakora icyo akora hanze ariko u Rwanda rwe atararwibagiwe. Ibyo ni ikintu bagombye no kuraga abana babo, ntibabarage kuba impunzi, bo babaye impunzi ngo bakomeze barage n'abana babo ubuhunzi. Ibyo rwose ni ibintu bibi nanabagayira, mbakangura mbabwira nti karibu mu Rwanda, amarembo arafunguye, nimuze muzakirwa neza. U Rwanda ntawe rusubiza inyuma, u Rwanda ntawe ruvangura, kandi u Rwanda ni urwa buri munyarwanda wese. Upfa kuza gusa ushyize imbere kubaka u Rwanda kandi ukarwubaka utajijisha ngo ugume mu byo wari urimo ushaka no kuba mu Rwanda rushya. Oya, iyo winjiye mu Rwanda muri gahunda za leta uza wese, ibyo wakoze bibi ukabisabira imbabazi kandi ukanabihanagura burundu ntihongere no kubisubiramo. Urwo ni urugero ngewe nanatanga ngaragaza, iyo uje urakirwa ku mugaragaro, nta kibi, ntago bagusubiza inyuma. Ikindi ntibakuvangura. Hari bamwe bavuga ngo abakirwa neza naba ngo abatahutse ngo ari abo muri FDL nibo bakirwa neza cyane, ngo cyangwa bahoze muri leta y'Habyarimana nibo bakirwa. Oya, leta y'u Rwanda yakira abanyarwanda bose bayisanze batari bahuje ibitekerezo nayo, kandi waba wari mu bya Habyarimana cyangwa muri izo za FDL cyangwa uri wundi, wakirwa nk'abandi n'amahirwe yanyu akaba angana. Ibyo ni nabyo leta usanga banashyize imbere, banakomeza kwigisha. Rwose ni karibu mu Rwanda, amarembo arafunguye. Urakoze cyane Bwana Rutayisire. Hanyuma dusoza, nyakubahwa ambassador, namwe niki mwabwira abatekereza ko bakomeza kwihisha inyuma yamwe mu mategeko n'uburenganzira bwabo, munatubwira wenda ingano y'amahirwe yo gukora ibyo bikorwa uko ingana? Murakoze. Ngira ngo umuntu uzi ubwenge ashatse yasubiza amaso inyuma muri myaka 25 ishize, akicara agatekereza, uzi ubwenge akareba aho u Rwanda rwavuye n'aho rugeze, akareba ibyiciro twagiye tunyuramo byose. Hagati y'94 na 98 n'ibihumbi 2000, muribuka
abari muri leta y'ubumwe baje gukora amanyanga, ubujura, bakiba, bagahunga. Bahoze ari minisitiri wa foreign affairs, mwamwibuka Ndagijimana, akiba amafaranga yaragiye gufungura za ambasade akagenda. Muribuka bariya bose uko bagiye bagenda, bagiye bagingiye ku manyanga runaka bagira hanze. Abo Rutayisire yavugaga bashaka gukereya cyangwa guhimba opposition bakabasamira hejuru. Ni ukuvuga ngo wa muntu ubundi mu gihugu cyabo bafata nk'umujura, bafata nk'umunyacyaha, bahita bashyira imbere y'ubucamanza bwabo. Yavaga mu Rwanda agahita yagera hano bagahita bamusamira hejuru, bagahita bamubwira bati ahubwo reka turebe ko twamukuramo umuntu utavugwa rumwe na leta. So amanyanga, amafuti, ubujura yakoze hirya yose bagahita bayibagirwa, batireka dushyira imbere ahangaha. Nibyo urumva hariho lobby, international lobby. Rutayisire yabivuze neza aho byakorerwaga, inzego zabikoramo za leta zimwe zibifitemo uruhare, Kiliziya yari Gatolika ifitemo uruhare yo mu Bubiligi n'ahandi. Ukimuka ukareba intambara y'abacengezi twanyuzemo, turabizi uko tuzemo, twayibayemo. Urumva kereka utari uhari, intambara y'abacengezi twayibayemo, turayizi. Ukuntu twayitsinze nako turayizi. Yatsinzwe n'abaturage ubwabo bafatanyije n'ingabo z'u Rwanda. Ingabo zaragiye zirabasobanurira kugeza igihe abaturage bavuze bati ntago dushaka ko mwongera kuza kuduteza ibibazo muvuye hanze. Abaturage ubwabo bakajya bafata abacengezi bakabageza ku nzego z'umutekano. So ukava iyo ngiyo ukagenda ukareba buri wese ibyo yaciyemo, ababirirwa basakuza. Nta mwere urimo, ariko nanone uwageze hanze akongera akavuga ati ariko nari akicuza ati nyamara nakoze amanyanga, hari ibyo nakoze, hari amafuti nakoze. Akagaruka akavuga ati banyakubaho leta yanjye rwose, mubyeyi leta wanjye, narahemutse, nakoze amafuti, reka ngaruka. Hari ibyo bambeshyeho, turabafite nabo, turabafite banditse n'ibitabo bikomeye binatuka perezida wa repubulika, binatuka FPR. Ariko nyuma bakavuga bati dusabye imbabazi. Abo bose baratashye barakiriwe. Hari abandi barimo bagenda bavuga. So ikibaho leta irakomeza ibashishikariza, ariko nibakora ibikorwa bibi irabarwanya. Nibageze bakumva bagomba kugaruka mu murongo muzima, leta izabakira. Natwe tuzabashishikariza kubakira. Natwe muri za ambasade tuzabakira. Nta munyarwanda uhejwe nk'uko Rutayisire yabivugaga, nta uhejwe mu gihugu cye. Tuzakomeza tubakire, tubasobanurire ndetse tunabafasha. Ariko uzafata gahunda yo kurwanya leta, ubwo nyine natwe leta tuzamushyira ahagaragara, tuzamurwanya mu buryo bukurikije amategeko bwose bushoboka, amategeko mpuzamahanga n'andi mategeko yose. Icyo gusa narangiza mvuga wenda ni ukubwira urubyiruko. Icyo nashaka kuvuga ni urubyiruko rwose. abatwumva muri iki kiganiro niba banumva ikinyarwanda, urubyiruko ruri hanze, urubyiruko ruri mu Rwanda rujya rushukwa. Ngira ngo mwabonye muri cya gitero cyanyuze mu Burera, hari harimo umuhungu w'umusore wari warangije kaminuza y'u Rwanda, yarangije muri SFB niba ngibuka neza, yararangije rwose, ubanza afite na masters. So abantu baramushuka, bamujyana i Bugande. Ageze i Bugande bamubwira ngo tugiye kuguha akazi. Aragenda, agezeyo bamwumvisha ukuntu ashobora kuba kapiteni mu ngabo nshya. Banza yarabaye na kapiteni, hanyuma urumva bamwohereza kurwana. Ageze hariya arafatwa. So nuvuga ngo abahora bashuka abantu bo bazahoraho. Icyangombwa ni ugukoresha ubwenge bwawe. Umuntu nakoresha ubwenge bwe. Ese iyi ntambara abantu barimo bisubiza u Rwanda bazayishobora? Ese abantu batayishoboye muri iyi myaka 20 ishize n'itanu ishize bazayishobora? Ese abayitsinzwe bari mu buyobozi bafite leta
mu myaka ine yo kubohora igihugu usibye kuba banashaje bari bafite ubushobozi, barabyigiye, baretse igisirikare, bafite leta zikomeye zibari inyuma, bafite diplomasi bari inyuma, barangiza bakayitsindwa kubera ko bagiye muri jenoside. Ubu ngubu babona ko babishoboye, ntabwo bishoboye. Abo barimo bigisha bato rwose bafunguka amaso, babona bidashoboka, basanga abandi baze bubaka. Dufite ingero nyinshi z'urubyiruko rugenda rugaruka, rukava hanze, rukaza rugafatanya n'urundi rukubaka igihugu. Niyo tutavuga ba Rutayisire bakuru, abatoya bari mu myaka 25, 30, barimo baraza barataha, n'abandi nibo bakurikire. Ntabwo nk'uko twabivuze icyaha ari gatozi, leta izakomeza ishishikariza buri mwana w'umunyarwanda aho ari kuva mu kibi, kuva mu bamushoka, kuva mu bamujyana habi, hanyuma ajya heza. Abo bandi bagifite ingengabitekerezo kubera akenshi n'ibyo bakoze, nabwo tuzadiringa nabo mu rwego rw'amategeko. Abasize bahekuye u Rwanda, bakoze jenoside yakorewe Abatutsi, ubutegetsi mpuzamahanga buraduha ibikoresho byose byangombwa byo guhangana nabo. Ibyo rwose ntibizanarangira icyaha cya jenoside. Abagenda bitwaza izindi mpamvu zose nabo basize bakoze amakosa n'ubujura hirya no mu Rwanda, nabo bamenye yuko bazakurikiranwa cyangwa bazagaruka basaba imbabazi. Mu Rwanda habayeho gahunda y'ubutabera bwunga gacaca, twayigiyemo twose, twahuye nabo, twahuye bamwe n'abantu batwiciye, turagenda tujya muri gacaca, abantu bakaguha detaye, bakakubwira gahunda zose. Nuko bamwe tutagize imana yuko banadusaba imbabazi, kuko ahubwo baba baragushinyaguriraga. Ariko hari abandi bagize imana babasaba imbabazi, hari abandi bateye intambwe bakabasaba imbabazi, bakongera bagasubira mu buzima. Ariko iyo gahunda iriho, gusaba imbabazi bagasubira mu buzima. Uwabyemeye, uwabisabye n'uwo yabisabye, niba babyumvikanyeho, ibyo birabareba, batera intambwe. Icyangombwa ni uko leta ihari iha urubuga abo bantu kugira ngo babe bahura, abo bantu babe basaba imbabazi, bakagaruka muri sosiyete ya leta. Muri buka za prison zari zuzuye, twazigiyemo tukajya tuzireba muri aho twakoraga hirya no hino, twagiye muri sensibilisation za gacaca, turabaza abantu twahuraga nabo. Uyu munsi barahari, bari mu buzima, famiye harabyaye, famiye zabo ziri mu buzima busanzwe, abana bamwe ni abascientifique barimo barubaka igihugu cyabo. Leta yacu rero izakomeza gushishikariza abantu kugaruka mu murongo. Ntabwo izongera kwemerera na rimwe yuko jenoside igaruka, ntabwo bishoboka. Ibyo yadukoreye turabizi, twabinyuzemo, turabizi. Ntabwo dushobora gutuma yongera ikabaho. N'urubyiruko ntirugomba kuragwa, urubyiruko rwacu ntitugomba kururaga umuco, ideology cyangwa ingengabitekerezo y'abaza bayizanamo kongera kugaruka. Ntibishoboka, tuzayirwanya n'amaboko n'ingufu zacu zose, ari twe ari na generation zizaza z'abanyarwanda bose zizabirwanya. Nicyo navuga, urubyiruko bakanura amaso, bakoresha ubwenge, basome ibyo mu Faransa entre les lignes, barebe ibibaho, ibyo babwirwa n'ibyo bibonera, basome hagati y'imirongo, between lines, barebe ukuri n'ukuhe ku gihugu cyacu uyu munsi. U Rwanda rwacu uyu munsi ruhagaze ruteriyobowe gute? Barebe ku banyamahanga bifuriza, ibihugu byinshi bya Afurika byifuza kuba nk'u Rwanda, byifuza gutera imbere nk'u Rwanda, byifuza kugira umuyobozi nka perezida wacu. Ese kuki babyifuza? Ese kuki bo batabibona? Nuko bashukwa, nuko bayobwa, nuko badashaka gusoma hagati between the lines nk'uko nari mbivuga. Ariko leta tuzakomeza tubibashishikariza. Urakoze cyane nyakubahwa ambassador, ngira ngo ni nacyo nabwira abari badukurikiye ko igitekerezo cyanyu ari cyo dusorejeho muri iki kiganiro cyacu. Nshimiye byimazeyo abatumirwa bacu bitabiriye ubutumire
twari twabahaye ubutumire bwa One Nation Radio mpereye kuri Ambassador Jean Pierre Karabaranga. Mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Mwakoze kudutumira namwe. Yego, n'ikindi gihe muzatubwire tuganire n'ibindi biganiro. mwakoze cyane nawe bwana Rutayisire Boniface, ndabashimiye cyane ku butumire bwacu mwitabiriye. namwe murakoze cyane kandi abashimiye kandi nshimiye nabo twari kumwe buryo twaganiriye neza. Nshimiye n'abanyarwanda bose, nshimiye na Perezida Kagame uyoboye igihugu neza na leta n'abayigize bose ku nzego zo hejuru kugeza hasi. Ndabashimiye. Yego, urakoze. Nshimire na Maître Thierry nubwo atakiri ku murongo, nawe ndamushimira cyane kuba yongeye kuduha ibitekerezo bye. Ariko kandi nshimira namwe nshuti mwari mukurikiye ikiganiro ukuri wacu kuri One Nation Radio. Mbifurije amahoro ya Nyagasani. Nge mwari kumwe wari uyoboye iki kiganiro, nitwa Simeon Muhumuza. Ibiganiro bya One Nation Radio byo birakomeza nk'ibisanzwe. Mugire amahoro y'Imana. Iki ni ikiganiro ukuri wacu. Ikiganiro ukuri wacu kigamije gusobanurira abumva One Nation Radio ukuri kubiriho ibibera mu Rwanda, kikanatanga ishusho nyayo ya politike y'u Rwanda ku bari hanze yabo.